Haleluya. Umukozi w'Imana Evangelist John Migabo basuhuza mu izina rya Yesu ndabashoje. Maze iminsi nigisha ijambo ry'Imana, ntanga ijambo ry'Imana kubyerekeranye n'ijambo conflit cyangwa se impaka cyangwa se dialogue, ibiganiro mu mpaka, débat cyangwa se amakimbirane. Ariko nagarutse kuri ku by'umuntu yakwita ngo ni étape du conflit cyangwa se inzego za conflit. Nerekana ibara ry'icyatsi, ndabyerekana. Ubutumwa bwaratambutse, ntabwo ntacyo mvuga, nderekana gusa uburyo mu ibara ry'icyatsi nyine haba ari amahoro. Reka ibara ry'icyatsi ndirangije. Nerekana ibara ry'umuhondo rigaragaza ko ibintu biba bitangiye kuza amakimbirane, byari impaka y'amakimbirane. Ngenda nerekana ingero. Hari n'abashyiramo rero n'ibara rya orange, ibara risa n'ironji. Nabwo nkora inshamake yabyo, nabyo ndabyerekana. Abantu bambwiye ubwo ubutumwa babukunze kandi bwabafashije mu buryo bwo kwirinda amakimbirane. Hanyuma mperuka rero ibara rurangiza ryo nkorashyano, mperuka ibara ry'umutuku. Conflit cyangwa se amakimbirane ageze mu mutuku, icyo ari cyo ko ari nabyo bishobora kuvamo inzigo, abantu bagahigana bakicana n'ibindi. Byose ndabyerekana. Ariko maze gutanga ubwo butumwa ndica ndatekereza, ndavuga ariko nzaganiriza abantu. Bibiliya, muzehe wanjye cyangwa se umubyeyi wanjye ntabwo yari yarigeze asoma Bibiliya, ariko burya urabizi umubyeyi imbere y'umwana ameze nk'umuhanuzi. Umubyeyi yari umwana we aba yumva avuga ati mwana wanjye, mwana wanjye, mwana wanjye, mwana wanjye. Ibyo murabizi mwese ababyeyi. Niyo nanjye nayo nicara cyangwa se nkagenda na muzehe wanjye. Umwana yarigendeye, ariko nyavuga nti hari nk'ibintu niba byashobora nongere mubone, hari ibintu nambwira ngo warakoze ko umurage mwiza. Nkubwira nti papa warakoze ko umurage mwiza. Nkubwira hari icyo yigize ngo ati nakwise Migabo, njye nitwa John Migabo, kugira ngo nubwo ko naguhaye n'iryo zina buri gihe uzajya umugabo w'intwari. Intwari nugira mu gihe wihangane, nugera mu ngorane zinizo byitware mu cyagenda mu ibintu byose. Ariko icyo nashaka kugaruka uyu munsi, umurage wa mbere yampaye ni myinshi. Ariko harambwira ati rero we Migabo, afite nyine tundi tubyiniro banyita birumvikana, cyangwa se yibwiye n'abana be bose. Yagarutse kuri iki kintu, izi conflit zibyara guhigana no kwicana. Amakimbirane yaje mu kwicana no kwicana, yabitinzeho cyane. Abati rero mwana wanjye mbabwire, nubona bihanye na Bibiliya ngo umunyamakenga yabonye ikibi, ngira ngo ni Imigani 22 n'umurongo wa 3 niba ntibeshye. Imigani 22:3. Kandi yewe naza kuza kwibeshya, hanyuma ndagaruka kuri gahunda. Nibyo, umunyamakenga iyo abonye ibibi bije arabyikinga, ariko umuswa arakomeza akabijyamo akababazwa nabyo. Ntabwo yari yasomye kino gitabo cy'Imigani. Yatubwiye ati mba rero mbabwire, iyo conflit yageze mu bantu barimo kurwana,
umuntu arimo yica undi, wowe ukaba wenda urimo urigendera, urababonye ariko ntibakubonye. Abantu bageze hano mu mutwe wabo babaye nk'inyamaswa, ntabwo baba bakiri abantu. Mpfuka tubwiye aba bantu bageze muri urwo rwego rwo kurwana, rwo guterana amakofe, rwo guterana ibyuma, rwo kwicana hunga. Nubona batakubonye uzacina inzira. Kubera iki? Ari uko utanze kubakiza, ari uko utanze kubagirira neza, ariko ubwabo hano hapfuye ntabwo bakiri abantu, ubwonko bwatabutse, ntibagitekereza neza. Nujya kubakiza rero bazahindukira bakwice, ari wowe ubigwa mu gitambo cy'ibyabutanazi. Icyo ni cya mbere gituma ugomba guhunga bene abo bantu. Ati icya kabiri rero, ugize ibyago, bariteranya ibyuma, amaraso aramenetse, wenda umwe yishe undi, ibyo bintu nibigera imbere y'amategeko ntabwo uzabikira. Ntabwo ivuga ko umunyamakenga mu bihe turimo, uwo ni umurage wa mbere yampaye. Mu bihe turimo uko isi imeze ubu ngubu, bene data, umunyamakenga aze mu bwihisho hano, ajye mu cyumba cy'ahungi, umujinya urimo gutera ntabwo ukiri umujinya n'ibindi bindi. Hungire ngo umurage w'umubyeyi. Uwo murage rero niyo ngenda no mu buto bwanjye uko nabayeho, nuko namye meze. Kibi cyaje ntabamenya aho nyuze. Nagiye kare. Iyo mvuga rero ibi ngibi byazakomfuri, ntago mba mpubutse cyangwa nta nubwo ari mba byigirira, ahubwo Imana ibantumye kubwira abantu banjye bamenye umukozi w'Imana nyakuri, umuntu wamenye Imana uburyo yitwara muri iyi si. It is not a game this time. We are in a crucial period. Turi mu bihe bikomeye kurushaho kwirinda. Turatusha gato, ijwi turaribura. Abantu barimo barajagata mu bintu bitafite akamaro, bari bidumbura mu bintu. Reka ibihuha ni byinshi n'iki. Hide yourself. Ishe. Ntabwo hamagara kubwira ubusa umwihorere. Atagiye kwanduza. Amen. Nakuganiriza ibyiza, ibiganiro bye biri hano hasi bituje, uwo muntu muganire. Ariko niba arimo bizamura bijyana hejuru, agera muri wa mutuku ujya mu bibi, wankurahe ntabwo byakunda. Kuba munsi kuva ku myaka yanjye yo guto kugeza ubu ngubu ngeze mu myaka hejuru ya 50, ikintu cyarandinze. Uwo murage w'umubyeyi warandinze. Undi wa kabiri yampaye, yarambwira ati rero nayigaruka ku nshuti. Tumurire nkubwire nti turiyo nushaka inshuti y'umugabo, umugabo uzaba umugabo ugira inshuti, muzihagira inshuti za zindi zisa naho banywanye, akaba atamuhemukira na rimwe, kereka ari mubanje. Nanjye nikomeze wambere inshuti nziza, twumvikana, nta buryaryo nzanyeho, ntaki, umva twapfana. Ariko nkonye utuntu tudasobanutse n'iki tw'ubujyanja, tumbuza umutekano, underline mu buzima bwanjye. Kubera ko mfite umurage ngenderaho. Ngenderaho n'uyu rero. Tero we migabo, nubona umugabo mu buzima bwawe, ukabona umuntu w'umugabo unywa inzoga, agasinda, akagira ubwo yiyubaha, ashatse kujya kwihagarika akihagarika atabizi, ukamubona umugabo ugenda dandabira nagwa mu nzira, wari inshuti yawe, ubwo nshuti uzabahagarika iki? Nta nshuti irimo, amabanga yawe yose azayamena.
uzamubitse ibanga, uzamufate nk'abandi umurebere kure. Amen. Wasinze agata umurongo ntabanga agira. Mundi murage wa gatatu nawe ngendera ndimo ndawubasangiza. Avuga ati Imana yaremye umugabo irema n'umugore, ifite uko yaremye umugabo, ifite uko yaremye n'umugore. Abagore Imana ibarema neza, ibaha ubwiza, ituma abagabo tubakunda. Ariko umugabo nyamugabo numenya limite cyangwa se imbago ze imbere y'umudamu utari uwe. Umudamu wawe okay, ariko uyu munsi ni wowe n'umugabo, umutima we wose n'ibitekerezo bye biri ku bagore. Simira gitatu, ubuzima bwe bwose, umutungo we wose, uko agenda, ntuzamugira inshuti. Ntabwo amenya hataye amagambo, nta borders z'ubuzima bwe yashyizeho, nta ruzitiro yahaye ubuzima bwe. Ntabwo ari umugabo w'inshuti, umugabo agira hagarukira, imbago ze zimurinda ku ubwo butumwa rero nibwo tuzabona bita spirit of husband. Spirit of husband ni ukumva ni umudayimoni w'umugore mu mugabo. Tuzabibona twitonze mbere cyane muri Bibiliya. Uriya Dawidi yari afite spirit of husband, spirit of wife. Umugore agira spirit of husband, umugabo akagira spirit of wife. Umudayimoni w'umugore muri wowe ubuzima bwawe bwose ukumva wabumarira mu bagore. Umudayimoni umuntu asengera. Ati ngabo rero umurage wa kane yambwiye none umugabo ntazagira inshuti, ntabwo nabivuga bita cyaneza akaga, cyangwa se umuntu muri rusange ntazagira inshuti cyane biriya nayo ikamugarukaho. Ariko kutuzagenda tuganira nabyo nza abagabo batandase imyambi bati John nararengereye. Abadamu namwe iyo mvuze umudamu rero ntakagira uyumvamo, niba uzi kuri innocent mu byo mvuze ntukiyumvemo. Mvuze umugabo ukaba uri innocent mu byo mvuze ntuzantira amabuye, ariko niba uzi ko mu byo mvuze urimo wikosora. Kayoga, la bière délie les langues obstinées. Shaka kugira ngo umenye ibanga ry'umuntu agukundiye ukamusindisha ari kubwira. Cyangwa se ukamuteza umugore akamera nka Samusoni. Birasa n'ibigarukaho. Ngabo nibyo rero ngo tunashaka kubaha kandi ni bwiza. Izo ni za vertu, les principes zifasha umuntu gufata ibyemezo by'ubuzima bwe. Ukabona uri aho ugenda hose uri bumbye, ntabwo wishishe. Si ikakujyana ikakugarura igasangura cyari wawe ntuhinduka tu. Bakagira uburyo guha za critique zindi uko bashaka, ni ariko ukaba ufite za principes zawe. Ni nyinshi mfite. Nizo nakuye hano hose niki sigena zimfasha, ariko cyane cyane nayarengera ingiri mbaje umubyeyi n'iri jambo. Amen. Icyo nashaka kubabwira rero mu gusoza, nta nubwo nshoje no kugira ngo gusa insindagire izi nzego za conflict ko ndazikunda cyane, zagiye zimfasha ibibazo byinshi, bindinda amakimbirane n'abantu, bindinda kwisesa, bindinda gutakaza amagambo igihe kitari ngombwa, bituma mu buzima bwanjye ntakoresha imbaraga nyinshi igihe kidakwiye. Power is nothing without control. Imbaraga ntacyo zimaze, ko umunyembaraga ntibihagije gusa, ahubwo igikomeye ni ukubasha kuzikontorora ngo utazisesa ukazikoresha nabi. Iyo ukoresheje imbaraga nabi zirakugaruka. Iyo ukoresheje imbaraga zaba iz'ibitekerezo, zaba imbaraga physique z'umubiri ukazikoresha nabi zirakugaruka.
ariko uko niko kuba powerful wundi. Powerful man numenya controller imbaraga ze psychologically and physically. Powerful man, you have to control your power physically and psychologically. Il faut contrôler ta force mentalement et psychologiquement. Quand est-ce que je dois agir? Quand est-ce que je ne dois pas agir? Quand est-ce que je dois me taire? Quand est-ce que je dois parler? Quand est-ce que je dois me défendre? Quand est-ce que je ne dois pas me défendre? Est-ce que c'est un chèque que je me défende? Alors, bisobanura igeze kumara kabayisobanura mu biki. Silence ishobora kuba zahabu. Jambo rikaba umuringa niko umufaransa yavuze. Yakoze Imana kuko